Hello guys, I'm people, my name is Dizo. Nkuko muri kubibona ahantu hose tuba twagerageje kubagererayo. Ino ni inkuru iri kuba aka kanya. Nkuko muri kubibona aka kanya ino nkuru iri kuba live. Ni inkuru ibabaje, iranagoye kuyumva, nawe byakugora kuyumva. Ariko ikintu cyane nakubwira, banza ukore subscribe kuri channel yacu kugira ngo ujye ubona amakuru meza kandi yezewe nk'aya ngaya kugeraho aka kanya. Ino nkuru irababaje ariko tugomba kuyumva. Nkuko muri kubibona aha hantu harimo harashya, hatangiye gushya ku isaha y'isa 9 maze batumiza kizimyamoto ngo ize ibe yagerageza kuzimya umuriro, gusa nayo yaje kuhagera ariko bikomeza kugorana, biza kurangira hangiritse ibintu byinshi kuko dore ko yasanze ibintu bimwe byamaje no kwangirika. Nayo yazimije bishaka kugorana, ariko kubw'amahirwe byaje kugeraho birangira ibashije kuzimya uyu muriro. Nkuko muri kubibona abantu bari bagerageje gukora ubutabazi bukomeye nk'aba bana, muri kubona ko bari gufasha polisi kuzimya umuriro, ariko byari ibintu bibabaje cyane. Dore ko iyi nzu yakorerwagamo ibikorwa byinshi, hakorerwagamo nk'ibikorwa by'ubucuruzi bw'ibintu byakoze. Aha hari hazwi nko ku Gakinjiro, imbere mu rugo hakorerwagamo ibintu byo kubaza, habamo umuryango munini. Twagerageje kubaza nyir'ubwite, umva uko yasubije muri aya magambo. Urabona inzu yangiritse, nta kintu kigaragaza umupfakazi, ndarira abana bari nta kintu kito, yewe baza ngo kudufasha n'ifaranga na rimwe nta niri n'amafaranga nari mfite yose bakodesheje imirima, ejo barayanyoherereje amafaranga nyiramabuno yampaye hariya yo gukodesha iriya nzu hari imbere ibihumbi 40 byose bajyanye agafuko kari karimo ibihumbi 320. Numva nari nagakenyeraga mu nda, ngo nari ngakuyemo ngiye muri dushe, ngo nari mvuye muri dushe Kaheriye bakajyanye mu nzu barimo kubikansa ibintu nyine kugira ngo bidashya. Hanyuma se nta amasenga nta kibazo yari afite y'umuriro we? Simbizi, ntabwo nabaga intandangije ukwezi n'igice ntabinaborozi ko nta kibazo. Nta kibazo cyari. Bivuze ko ku ruhande rwawe yatwitswe rwose, ntabwo nzi ikintu byagenze. Imana nibizi, Imana nibizi, nawe yewe ntacyo nabimenyeho kandi ndabishimira. Ariko mumbabarire, umusaraba wa Yesu Kristo nyama uhari mubwire, sinzi umuntu naguhaye uriya musaraba wa Yesu Kristo yarambambiwe, indubura kuzima Yesu Kristo yarambambiwe, ni nawe utumye ndokoka. Yesu Kristo ni utumye ndokoka, ntabwo ari ku bwanjye. Tujye tugerageza twirinde ibibazo byadutera inkongi z'umuriro nk'izi ziba zitunguranye, dore ko bidushyira mu byago bikomeye cyane. Ndungutse Edizo mu karere ka Rubavu. Wowe umaje kureba iyi video, nkubwira ngo kora subscribe kuri iyi channel ujye ubona amakuru yizewe ya buri munsi. Jya kuri Inyungu TV urebe ibikorwa byose bikorerwaho.